amva abanyamakuru niko mwambereye. Areka twongere tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza nshuti bakunzi bacu. Aha ni ku Ibendera TV, njye nitwa na Kretin Hirishwa. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe amwe mu mateka y'umusaza Ezra Mpyisi. Azwiho ibintu byinshi, ariko reka mbere yo kugaruka kuri ubumwe mu buzima bwe, mbanze mbabwire amwe mu magambo akunda kubwira abantu. We atebya ariko bikagaragara nk'igitutsi. Akunda kubwira umuntu ngo wateshagujwe, cyangwa se akabwira umuntu ngo wakigogiwe. Iyo abivuga ngo aba atebya, nyamara ubyumva agatahana ibara ry'igitutsi n'igikomere ku mutima we nk'umuntu watutswe. Umuntu wamutsinda ukifuza ko ajurira. Hemera abacamanza, ntihemera abo baburana. Twebweho ntitubyifuza ko bajurira, ariko icyo kibazo hari umuntu muzima wakibaza ashaka. Watsinze umuntu ukifuza ko ajurira, niko singututse. Ariko rero ngira ngo wateshagura, amva abanyamakuru niko mwambereye. Urigishwa ukamenya. Ihene ntiyigishwa, inka ntiyigishwa, imbwa ntiyigishwa, iratozwa. Ngo uyu muntu aratoza intore. Abatoza b'intore ntabwo bemeye. Aba we! Barigishwa sha, ntibatozwa, hatozwa imbwa. Pasiteri Ezra Mpyisi ni umukambwe w'inararibonye. Yavutse mu mwaka w'1922. Avukira i Nyanza ku ngoma y'umwami Yuhi wa gatanu Musinga. Amatariki yavukiyeho ntabwo ayazi, nk'uko abitangaza, cyane ko icyo gihe ngo babaraga abahereye ku bihe n'ibikorwa byariho muri icyo gihe. Ubugimbi bwe yabubayemo ku ngoma y'umwami Mutara wa gatatu Urudahigwa, waje gufata izina rya Charirere wa Pierre nyuma yo kwakira abamisiyoneri b'Abagatulika. Uyu mukambwe akaba ari muri bake babashije gukandagira mu ishuri, akaba yareze amashuri 8 abanza mu bigo bitandukanye, ndetse nyuma akaba yaraje gukomereza amashuri yo muri Zimbabwe muri kaminuza y'Abadivantiste yitwa Sorusi, aho yakuye impamyabushobozi muri teolojiya. Pasiteri Ezra Mpyisi mu mwaka w'1944 nibwo yasezeye ku busiribateri, ahitamo kubaka urugo. Akaba yari barutse abana 8, harimo abahungu 7 n'umukobwa umwe. Ubu akaba afite abuzukuru 15 n'abuzukuruza 2. Pasiteri Ezra Mpyisi, kubera amateka u Rwanda rwanyuzemo mu mwaka w'1959, nyuma yo gutanga ak'umwami Rudahigwa, nawe byamugezeho ndetse nk'umuntu wari umuvugizi w'Abadivantisti ku ngoma y'umwami, yakomeje kubikora naho yari ari mu buhungiro. Akaba yaragiye yubaka amashuri atandukanye, yagiye yigisha Bibiliya, harimo ayo mu Burundi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Akaba yaraje guhagarika gukora nk'umumisiyoneri mu mwaka w'1992, aho we n'umuryango we bagarutse mu Rwanda mu mwaka w'1996, aho avuga ko yahise atangiza ishuri ry'Abadivantiste rya Mudende, ari naryo ishuri rya mbere kigenga kiyaririje mu Rwanda. Ni umusaza utajya ripfana mu gihe atanga ibitekerezo cyangwa abwiriza ubutumwa bwiza. Pasiteri Mpyisi ari mu Banyarwanda babitse amateka ahambaye yo hambere ku ngoma z'abami, dore ko yabanye cyane n'umuryango w'umwami Rudahigwa, akaba n'umujyanama wa Kigeli wa gatanu Ndahindurwa.
watanze mu mpera z'umwaka w'2016 iyo uyu musaza yivuga ashimangira ko ari umunyarwanda wuzuye utari ikibyarirano aho avuga ko yavukiye ibwami ku marembo y'u Rwanda iyo avuga inkuru avuga ko yisanze ari mu idini rya Abacyangombe ariko arivamo ari muto asunikirwa akuyobora itorero ry'Abadivantiste mu munsi wa 7 mu Rwanda avuga ko yabaye ku ngoma y'icyami ndetse yabonesheje amaso repubulika zose uko zakurikiranye mu Rwanda kugeza amagingo ye uyu musaza kandi avuga ko abazungu bageze mu Rwanda abarora iyo abari nkuru avuga ko bari bafite ububasha bwo kwigarurira abenegihugu ni ukuvuga abazungu ibi abivuga agira ati abazungu baje badukura mu byacu kandi bazanye ububasha baratunesha ntitwabayobotse kuko kuyoboka ni ukwemera umuntu umukunze ntitwigeze tubakunda ntibadukunze baradutegekaga ntibatuyoboraga Mpyisi yahisemo idini abihatiwe kubera ko avuga ko ngo bitari biri mu bushake bwe avuga ko ngo ajya kwinjira mu itorero ry'Abadivantiste ngo yahuye n'umuntu amusaba kuyoboka Imana ariko ajyayo kugahato ibi abivuga agira ati badusangaga aho turagiye inka muri Nyanza bakadufata ku ngufu bamara kukwandika wasiba kujyayo bakagukubita ibiboko nemereye abadivantiste ndetse barambwiye bati uko tubikubwiye ubikore icyo ntukabaze uyu musaza Ezra Mpyisi yize amashuri abanza muri Rwamwata mu ishuri ryitwa Adventist School ayisumbuye yayigiye mu ishuri ry'Abadivantiste ry'abamisiyoneri yigitwe icyo gihe yize gusoma kwandika no kuvuga igifaransa mu myaka 12 mu mwaka w'1935 nibwo Mpyisi yagiye kwiga aza gusoza amasomo ku myaka 18 ahita ahabwa akazi ko gukorana n'abazungu nk'umukarani wabo ushinzwe inyandiko z'Ababiligi no kuzibika umunsi yambayeho inkweto ubwa mbere ni mu mwaka w'1935 nawo ngo wamubereye amateka ahambaye kuko utajya wibagirwa agira ati iy'ibyo nayishyiraga ibumoso nkazihambira ku nkoni nkagenda nzitwaye ku rutugu inkweto yaguraga amafaranga 5 cyangwa 6 ari pantofure muri icyo gihe pasiteri Mpyisi yari atarambara inkweto ndetse ipantaro yari umwambaro w'abazungu gusa aha agira ati icyo gihe ipantaro yambarwaga n'abazungu abanyarwanda bo baharirwaga amakabutura azirikishwa umugozi ubwa mbere yambara ipantaro hari mu mwaka 1947 no mu mwaka 1948 icyo gihe ngo yagiye kuyidodesha i Bujumbura avuye i Nyanza kuko nta badozi biba habaga uyu musaza Ezra Mpyisi avuga ko yize kaminuza muri Zimbabwe akaza kuba pasiteri mu mwaka 1951 mu mwaka 1953 niko yaje kuba umumisiyoneri i Kasai muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho yamaze imyaka 3 mbere yo kugaruka mu Rwanda yagiye hanze inyuma yo guhura n'ayo misiyoneri bo muri Amerika na Afurika y'Epfo ndetse anigisha mu bice bitandukanye by'icyaro yamamaza ubutumwa bwiza nyuma yo gusoza amasomo ye yakoze mu biro by'abazungu byari i Nyanza akigisha uko bamubwiye yarenzaho ibye agakubitwa ibiboko 8 uyu Ezra Mpyisi kandi iyo muganira agaruka ku rugendo rwe rwamugejeje ibwami aho ngo yagiye ibwami ahagarariye itorero ry'Abadivantiste mu nama nkuru y'ibwami ku ngoma y'umwami Mutara III Rudahigwa Pierre Charles yahinduye uburyo bw'imitegekere ashyiraho abantu bahagarariye amadini ubukuru Kiliziya Gatolika yahawe ijambo rikuru kuko umwami ariyo yabarizwagamo ndetse byari by'ibanze
ku Banyarwanda kuba abari barizwamo ngo bahabwe akazi. Mpyisi yatoranyijwe guhagararira abadivantiste ariko nyuma y'imirimo y'ubujyanama basubiraga mu kazi gasanzwe mu mwaka w'1959. Nyuma yo gutanga k'umwami Mpyisi yahise ahunga kubera ikibazo cy'umutekano muke cyari gihari mu gihugu. Kujya hanze ngo byamufunguriye amarembo. Abamisiyoneri bamufasha kujya kwiga muri Zimbabwe, aho yakurikiranye icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu bijyanye na teolojiya muri Isorisi Adventist University ni mu gihugu cya Zimbabwe. Nyuma yo gusoza amasomo, Mpyisi yatangiye gufungura amashuri y'abadivantiste mu Burundi no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Yaje no gufungura ishuri ryigisha abapasiteri muri Tanzania. Inshingano zo gukora nka misiyoneri uyu musaza Ezra Mpyisi yazishyizeho akadomo mu mwaka w'1992 abarizwa i Nairobi muri Kenya. Ari umumisiyoneri nibwo yagiye mu ndege bwa mbere mu mwaka w'1964 ubwo yari ajyanye abana ku ishuri muri Uganda. Byari agashya kuko indege yagendwagamo n'abazungu n'abandi bake cyane. Mu mwaka w'1965 nibwo yaguze imodoka ye ya mbere. Mpyisi yagarutse mu Rwanda mu mwaka w'1996 ari mu bashinze kaminuza y'abadivantiste umunsi wa karindwi ya Inirake. Nyuma y'umwaka umwe mu mwaka w'1997 yatangije ishuri rya Bibiliya i Nyamirambo mu mujyi wa Kigali nk'uko nigeze kubigarukaho haruguru. Uyu musaza Ezra Mpyisi hari amwe mu magambo adasanzwe yagiye avuga abantu benshi bakayatindaho abandi bakayatangarira. Urigishwa ukamenya ihene ntiyigishwa, inka ntiyigishwa, imbwa ntiyigishwa, iratozwa. Ngo uyu muntu aratoza intore. Abatoza b'intore ntabwo bemewe, barigishwa cyane, batozwa imbwa. Izina rya Pasiteri Ezra Mpyisi ryamenyekanye bitewe n'uburyo akoresha iyo avuga budasanzwe. Iyo avuga biragorana guhisha imbavu, ndetse amagambo ye akunda guhererekanywa cyane n'abakoresha imbuga nkoranyambaga kubera ko haba harimo gutebya gukomeye. Inshuro nyinshi yumvikanye abwiriza ahantu hatandukanye, ariko abenshi bakitsa ku magambo akoresha abwiriza n'uko abantu bayakira. Yigishije mu bitaramo bigari Mavuna ntiyatanzwe, ndetse yanageze no mu itangazamakuru ayobora abantu inzira y'agakiza. Mu magambo ye avuga ko mu myaka 60 yabwirizaga insengero zikuzura amafaranga abakayazana agahabwa intebe, ariko kubera ko asigaye avuga ukuri ubu hari aho asigaye ahezwa. Ibi abivuga agira ati: baranyirukanye mu rusengero, ubu sinabwiriza. Igihe navugaga ibinyoma anari ku ntebe, ubu sinyihabwa. Hashize imyaka itari munsi y'icumi nashyingiraga abantu nk'uko nabo babikora, asimbuye ukuri. Sinabashyingiraga nk'uko Bibiliya ivuga. Umukobwa atwite namusezeranye. Umwaka ushize yavuze ko nta cyamubuza gusezeranya umukobwa niyo yaba atwite. Ibi abivuga muri aya magambo agira ati: ninde udasambana ahubwo? Ninde mukobwa udasambana muri iki gihe? Ninde gahungu kadasambana muri iki gihe? Ngaho nimumbwire. Umukobwa atwite cyangwa adatwite namusezeranya. Baravuga bati: Eva yasambanye n'inzoka, inzoka yaryamana n'umuntu, ariko mwabaye mute? Mu biganiro akunda gutanga Pasiteri Ezra Mpyisi avuga ko mu kubyiruka kwe yari umusore w'intarumikwa. Namaze imyaka myinshi mbwiriza abantu, ariko icyo gihe nababwirizaga ibinyoma. Aya ni amagambo ya Ezra Mpyisi, umukambwe w'imyaka myinshi. Aherutse gutangaza ko yamaze imyaka myinshi cyane avuga ubutumwa
ariko muri iyo imyaka ngo isaga 50 yayibwirijemo ibinyoma. Ibi abivuga muri aya magambo agira ati: namaze imyaka 50 mbeshya abantu mbabwiriza inyigisho z'ibinyoma zibayobya. Ubu mfite imyaka myinshi ariko ndimo ndakora ibishoboka byose. Ndimo kwandika ibitabo ndetse ndimo no gutegura amashusho azasigara avuga ubutumwa bukosora ibyo nagiye mbeshya hirya no hino ku isi. Nabaye umuvugabutumwa w'ikirangirire ku isi ariko nabwirizaga ibinyoma, ariko sinabikoraga nigiza nkana nanjye ntabwo nari nsobanukiwe. Abazungu ntabwo badusobanuriye neza kiriya gitabo bita Bibiliya, ariko nabo ubwabo ntabwo bakizi. Uyu musaza Ezra Mpyisi kandi avuga ko nta satani ubaho. Pasteur Ezra Mpyisi kuwa 14 Mata mu mwaka w'ibihumbi 2019 yatangaje ko satani atabaho. Ibi yabivuze muri aya magambo agira ati: nta satani ubaho ni Lusoferi wahindutse ukundi nk'uko abanyarwanda abahindutse ukundi. Abantu barahindutse ubu ntibagifite ishusho y'Imana. Icyo gihe yanahishuye ko impamvu iwabo bamwise Mpyisi kwari ukugira ngo urupfu rutazamutwara. Umunsi umwe yatanze icyifuzo asaba ko inyito y'abanyereza umutungo wa leta yahindurwa. Ibi yabivuze agira ati: niba uri igisambo uri igisambo. None ubu basigaye babivuga mu kinyabupfura ngo banyereje umutungo wa leta. Nubwo ariko iki cyifuzo yagitanze ngira ngo na n'uyu munsi kiracyari icyifuzo nyine. Uyu musaza Ezra Mpyisi kandi yasabye abanyarwanda kutarangwa n'inda. Hari aho yagize ati: banyarwanda, banyarwandakazi, murwane ku izina ry'igihugu cyanyu. Uyu musaza Ezra Mpyisi kandi avuga ko independence yatanzwe mu mafuti. Mu mwaka w'ibihumbi 2012 Pasteur Mpyisi wahoze mu nama nkuru y'igihugu ku ngoma y'umwami Rudahigwa hakaba n'umujyanama we yabwiye itangazamakuru cya BBC ko ubwigenge bwatanzwe nabi bugakoreshwa nabi. Ibi yabivuze agira ati: independence cyangwa se ubwigenge bwatanzwe mu mafuti. Independence yabyaye genocide. Nta soni zo kujya kuyibyinira. Independence se iri hehe? Ariko turakomeza kurenza. Uyu mupasiteri Ezra Mpyisi kandi ngo ntahuza n'abapasiteri kandi ngo ntahuza n'abanyamakuru. Ndi perezida w'u Rwanda se. Ko ndi pasiteri Mpyisi. Jya kubaza uwo ngo utegeka u Rwanda azagusubiza. Ariko kukiba ariko ngabo rero abanyamakuru bajya bamfanga ni wanjye bagashaka kunkubaganisha. Uweze nkubwira ibyanjye nkagusubiza ibyanjye. Mu mwaka w'ibihumbi 2017 Mpyisi yabajijwe kubivugwa akubisubizo aha abanyamakuru ntibivugweho rumwe. Avuga ko nta gitangaza kibirimo. Ati: mbese naba ntahuza n'abapasiteri ngo ndahuza n'abanyamakuru? Abo mu madini no mu idini yanjye abadivantiste ntiduhuza ngo ndahuza n'abanyamakuru? Abanyamakuru se ko mukorera inda zanyu mumenya kubagaburira? Leta igizwe n'iki? Leta igizwe n'abaturage n'abanyarwanda, abaturage n'abanyamahanga baratuye. Igizwe n'abanyarwanda. Isengesho ritangaje Pasteur Ezra Mpyisi yasabiye abarangije muri Inirake naryo rijya rigarukwaho n'abantu batandukanye. Kuwa 16 Mutarama mu mwaka w'ibihumbi 2020 yagize ati: abana barangije ishuri ariko ibizakurikiraho ntibabizi. Nyagasani ndakwinginga ngo bishyire mu maboko y'uzi ibizababaho ejo. Bamwe bazaba abakire, abandi bazaba abatindi, bamwe bazabaho, abandi bagiye kujya irusororo. Ibyo byose ntawe ubizi mwami Imana. Duciye bugufi ngo twishyire mu maboko y'uzi ibizatubaho ejo. Tubyambarije mu izina rya Yesu.
Iri sengesho ryarangiye abari muri uyu muhango ukwihangana byabananiye bari guseka akubera amagambo uyu musaza yakoresheje. Pasteri Ezra Mpyisi ari mu bashinze ikigo cya Unirake umwaka w'1997. Mpyisi avuga ko uwamuha ubushobozi yajyana urubyiruko muri Bibiliya, aho agira ati Yesu ntabwo yaje kuduha amafaranga ahubwo yaje kudukiza. Yaje kudukiza corona, yaje kudukiza gukora icyaha. N'ubuzima bwa Ezra Mpyisi itwagarukagaho, umusaza utangaje ukunda kugarukwaho n'abantu benshi. Reka mbashimire mwese mwabanye natwe. Nitwa na Kriti Ntirushwa. Aha ni ku Ibendera TV. Niba ushimishijwe n'iyi nkuru tukugejejeho ya Ezra Mpyisi, turakwibutsa ko ari byiza gukora like na subscribe kuri channel yacu, ndetse ugashobora no gusangiza ubu butumwa inshuti n'abavandimwe bawe. Ibi ni ubikora inkuru zose tubategurira tukanazibagezaho, uzajya uzumva uri uwa mbere. Amakuru nk'aya n'ibyegeranyo n'ubuhamya n'ibindi byose tubategurira ku Ibendera TV nakagaruka. Mwirirweho, umuhaye kandi murongo.